Reka mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muzike nkuko bisanzwe nkushimira abamaze gukanda a subscribe na utarayikanda cyangwa ubanye natwe bwa mbere twemerere urebe munsi y'inkuru ahantu handitse subscribe ukoze mu rutoki cyangwa igikomwe subscribe urabuyiduhereje gatanu ku kandi nshimire wowe ukanda like nshimire wowe uduhereza ibitekerezo nshimire wowe udushiyaringira wowe umeze neza ukomeze gushima Imana kandi nawe utameze neza biraza kuba bicamo icyo mbere no gusenga wizeye umunsi wabimeze fresh ejo bikaba bimeze nabi ariko isi ni kwiteye cyambere no kwibamo tukajya tunayihanganira kabisa tujye kuganira kuri equipe ya APR turareba kuyitwa Salomon Banga Benjamin turebe kuyitwa Shaibubu turebe kuri Seriforoje n'uyitwa Karim Kuda tujye kuganira munyemerere mube open muduhereze ibitekerezo ikibazo cyambere kiragira kiti nirihe somo uwitwa Seriforoje aza gukura mu rushanwa rya Mapinduzi Cup. Nirihe somo Seriforoje aza gukura mu rushanwa rya Mapinduzi Cup. Mbaza ngo kubera iki mbabajije icyo kibazo. Ni ukuvuga ngo natangiye mbabwira ko iri ari irushanwa udakwiye gukeresa. Iri ni irushanwa ushobora kuba wakora ibishoboka byose ukaba wabona ifaranga. Urugero nguru ni ukuvuga ngo niba APRFC iri muri Mapinduzi Cup ni Mapinduzi Cup irimo ama equipe yo muri Tanzania ni Mapinduzi Cup irimo ama equipe yo muri Zanzibar ni Mapinduzi Cup yakinwe na equipe ya Vitalo mu Burundi bityo ni irushanwa ryo muri East Africa navuga ko rikomeye niba iyi mikino iri kuba stade yo muri Zanzibar ugasanga yuzuye hari abasikawuti batandukanye baba ari no kugenda bareba abakinnyi bafite impano bityo ni irushanwa udakwiye gukeresa ushobora kuba wahereza amahirwe umukinnyi akakura profit akabona rokiritoma cyangwa se akaba yagurwa na ekipe ikomeye urugero nka Yanga Yanga buriya yagushatse ukina nko muri Amerika kugura ibyo ni byiza Simba ni byiza Azamu ni sawa Singida ni sawa bityo rero nirihe somo Seriforoje ashobora gukura muri Mapinduzi Cup icyo kibazo ndabinginze muze kugenda mu kinsubiza ariko tugiye kubanza tubahereze ibyo twabateguriye Salomon Banga Benjamin ni umukinnyi ukina mu binyuma muri ekipe ya APR uwitwa Shaibubu ni umukinnyi ukunze gukina ku icumi cyangwa se no ku munani akaba yahakina aba ni abakinnyi navuga ko batigeze bagirirwa icyizere n'uwitwa Seriforoje ariko abenshi bakagenda bavuga ko Seriforoje atari urwanga bafitiye cyangwa se kubagendaho ahubwo bakavuga ko abiterwa n'uwitwa Karim Kuda uyu ni umutoza umwungirije ariko se nkibaza ni niba umutoza ari umutoza mukuru akaba ari ufite ijambo rya nyuma kuri lineup hari ubwo Karim Kuda yamushyiramo ibyo yumva adashaka kubera iki hari ubwo Karim Kuda yamushyiramo ibishobora kumutiranya n'abafana kubera iki uretse ko wenda Seriforoje yigeze gutangaza ko abafana bavuga batavuga we agomba gukora ibyo abona kuko niwe uhorana n'abakinnyi unabatoza niko yagendaga asobanura ariko reka turebe hano APRFC sayingiyi muri Mapinduzi Cup maze gukina imikino itatu umukino wa mbere yabukinnye ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere na 2024 ikina na Singida icyo gihe APRFC yatsinzwe 3-1 icyo gihe uwo mukino yawutsinzwe uwitwa Salomon Banga Benjamin atigeze akoreshwa ku mukino wa kabiri APRFC yakinnye na ekipe ya GQ APRFC itsinda 3-1 icyo gihe yakinishije uwitwa Salomon Banga Benjamin mu mutima wa defense icyo nibuka neza cyo nuko umukino urangiye abantu bakurikiranye umukino abenshi baravuze bati iyi ni intare uyu ni umukinnyi karahabutaka ubwo ndavuga Salomon Banga Benjamin baravuga bati kuki umutoza atamukoresheje ku mukino wa mbere abenshi baravuga bati uyu mukinnyi ntabaho uyu mukinnyi nisi ku buryo icyo gihe byanavuzwe ko ekipe ya Simba yatangiye kwinjira muri deal yo gushakisha uyu Salomon Banga Benjamin ku mukino wa gatatu APRFC yakinnye na Simba Sport Club uyu Salomon Banga Benjamin yongiye gukoreshwa ama ekipe yombi yanganyije ubusa ku busa icyo nibuka cyo nuko umukino urangiye hari uwavuze ati mucezaji huyu ni mari
mchezaji huyu ni mari, uyu mukinnyi ni mari, buriyo bavuze imari nyine, imari sinzi uburyo nshobora kubisobanura mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko nta utakumva imari. Ni umukinnyi navuga ko akomeye, ni umukinnyi ngenderwaho, ni umukinnyi ushobora gushakishwa n'ikipe yariyo yose. Ahangaha ubwo ndi gushaka kubihuza na hariya nababwiye nti iri rushanwa abakinnyi bakina EPL bashobora kuba bahaprofitira bakabona ama ekipe yo mu gihugu cya Tanzania. Nta utakwifuza gukina muri Tanzania w'umunyarwanda pe, wabibaza Niyonzima Haruna, wabibaza Kagere Medi, na ama ekipe yo muri Tanzania navuga ko ahemba ubwatsi, ahemba ubwatsi. Wakinnye muri Simba ugakina muri Yanga ugakina muri Singida ugakina muri Azamu, umva igikapura kiyora. Asayingi tukibaza ngo niba uyu mukinnyi Solomon Banga binjeme mu mikino ibiri akinnye yemeje abantu, uyu munsi naza guhabwa amahirwe akaba yadefanda nka Yanga nibona igitego mwiza murya APR, uyu Solomon Banga binjeme buri arabakira umukinnyi wa APR cyangwa ama equipe muri Tanzania arahita mu Rwanda, serious arara mu Rwanda ngaha hondi. Nubwo Yanga yanatsinda APR, sindi kubona Solomon Banga binjeme ashobora kuba yakomezanya na ekipe ya APR ama ekipe yo muri Tanzania atamuguze pe, kuko ni umukinnyi ufite uburyo akina hariya muri defense ukabona ari kugenda yobora abandi. Niba uri umudefenseri ukaba warahawe igihembo cy'umukinnyi uri fair play, utanga fair play mu kibuga, uyu Banga yarakibonye rwose, ni ibintu byiza cyane. Uyu Shaibubu nawe yabonye icyo gihembo. Tukibaza duti nirihe somo Thierry Forge aza gukura muri Mapinduzi Cup, harya ubwo shampiyona yo mu Rwanda nitangira phase retour azongera gufata Solomon Banga binjeme amwicaza uko yiboneye? Ahantu namwicaza uko yiboneye bizamugendekera bitse mwabantu mwe? He, binavugwa ko umuyobozi wa APR yamanutse nk'uko bigenda bitangazwa akabwira umutoza uti koresha ekipe nziza ihereza abakunzi ibyishimo. Arino yatangiye kugenda afata initiative yo gukinisha aba bakinnyi witwa Shaibubu, namushimira rwose, yabayeho kapiteni muri Mapinduzi Cup uyu munsi, sinzi niba aza kongera kwambara brassari. Ari kubona ko iri rushanwa rya Mapinduzi Cup ryari rikeneye kuri ekipe ya APR, iri ni rushanwa navuga ko riri kugenda ricimpaka kuri squad y'abakinnyi APR FC ikwiye kuba yakwiyambaza. Buriya APR FC ifite Solomon Banga binjeme muzabigenzure, ntabwo ikunda gutsindwa pe. Naho ibi byo kuvuga ngo shampiyona wenda ngo ni ya mbere, yego nibyo, ariko se ni ya mbere APR FC iri guhatana na ehema ekipe, iri guhatana na ehema ekipe So reka dutegereze turebe ni byinshi twati kugenda tuganira kuri Solomon Banga binjeme, umwe mu bakinnyi navuga ko sinamukuru yavutse ku itariki 19 z'ukwezi kwa mbere 1996 yibitse imyaka 27 yavukiye muri Cameroon, afite 1.85 m. Amaze gukina imikino 6 Cameroon, ekipe y'igihugu amaze gutsinda ibitego 2. Urumva ko ni umukinnyi navuga ko afite amateka pe, yakinnye mu ma ekipe akomeye. Uyu Solomon Banga binjeme ahabwe agaciro, Solomon Banga binjeme akoreshwe mu kibuga APR FC itsinda ama ekipe. Alright, ni TIG tura muzike muduhereze ibitekerezo, mutubwire ese Thierry Forge nyuma y'irushanwa rya Mapinduzi Cup murabona ari irihe somo aza kuba ahakura, azongera gukeresa uwitwa Solomon Banga binjeme? Wenda Shaibubu ntabwo namutsindaho cyane kuba ko ari hagati hari benshi bagenda bahakina kandi bashoboye muri APR, ariko ubona ko hari inyuma yose Solomon Banga binjeme ahari positive impact kuri APR FC iragaragara. Alright, ni TIG tura muzike, ndabakunda cyane, Imana ibahereze amafaranga, Imana ibahereze ubuzima bwiza buzira umuze, ndabakunda cyane.